Shalom, shalom. Mwaramutse. Yesu ashimwe cyane. Ndabashuhuje muri iki gitondo. Ndifuza kuganira namwe ijambo ry'Imana riri mu Byahishuwe 12, umurongo wa 15 na 16. Bibiliya iravuga ngo icyo kiyoka gicira amazi ameze nk'uruzi nyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane, ariko isi iramutabara. Yasamye akanwa kayo imiruruzi cya kiyoka cyaciriye. Reka dusenge. Turagushimiye Mana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye urukundo rwawe Mana. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe muri iki gitondo. Urakoze ko tubyutse amahoro, urakoze ko buri muntu wese wamurinze, icyubahiro kibi cyawe. Iri jambo rihindura imibereho yacu, rihindura ubuzima bwacu, rihindura imiryango yacu, rihindura aho dutuye, ubuzima bwacu buhinduke. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen. Nshuti bakundwa munyumva, ndabashuhuje muri iki gitondo. Ndifuza kuganira namwe ijambo rito cyane ngo Imana ije gukamya uwo mwuzure Satani yaguteje. Haleluya. Ibyahishuwe 12 havuga inkuru y'ukuntu ikiyoka cyarwanye kiva mu ijuru n'ingabo zacyo, kiza mu isi, kigeze mu isi nticyahagarara, ari we Satani. Ngo nuko birangije kirwana n'umugore wari utwite kugira ngo kimire umwana, ntibyakunda, kugeza igihe Bibiliya ivuga neza yuko cyatsinzwe. Haleluya. Kiza mu isi, ariko mu isi kihageze ntago kigeze gihagarara kuri gahunda cyari gifite. Bibiliya rero ikatuvuga ngo icyo kiyoka gicira amazi ameze nk'uruzi nyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane. Umwuzure wateye urugo rwawe, umwuzure wateye akazi kawe, umwuzure wateye umuryango wawe, umwuzure wateye aho usengera, umwuzure wateye aho washatse, aho wavutse, umugabane utuyemo, igihugu urimo. Muri iki gitondo ndategetse mu izina rya Yesu Kristo ngo uwo mwuzure ukame. Bibiliya ikavuga ngo ariko isi iramutabara, yasamye akanwa kayo imira uruzi cya kiyoka cyaciriye. Imana igiye gutegeka, isi igira akanwa, ubutaka bugira akanwa. Tubibona igihe cya Abeli, igihe Kayini yicaga Abeli. Bibiliya iravuga ngo ubutaka bwasamuye akanwa kawe, bwasamuye akanwa kabwo kugira ngo bunywe amaraso ya mwene nyoko. Ngo arataka, ubutaka bugira akanwa. Yesu nashimwe cyane. Rero nshuti yanjye, Imana igiye gutegeka ibyo byose, uwo mwuzure w'amadeni, uwo mwuzure w'ubukene, uwo mwuzure wo gutabwa, uwo mwuzure w'ibintu byinshi Satani yakumennyeho. Muri iki gitondo Imana igiye gutegeka ubutaka bwasamura akanwa kabwo bumira ayo mazi. Nk'uko Imana yategetse igihe cya Nowa umwuzure, ubutaka bunywa amazi, burumuka, Nowa asohoka mu nkuge, imigomero yo mu kirere iraziba. Haleluya. Rero nshuti yanjye, Imana igiye gutegeka ikintu cyose cyahagurukiye ubuzima bwawe, uwo mwuzure wa cyamunara, uwo mwuzure wo gusenya urugo, uwo mwuzure wo gusuzugurwa, uwo mwuzure wo kubeshyerwa. Ndabizi ko ibintu byabaye umwuzure ku buzima bwawe, ariko muri iki gitondo hari itegeko ry'Imana rigiye gutegeka ngo ibintu byose imbaraga z'Imana zibimire. Nshuti yanjye unyumva, wowe turi kumwe kuvugana muri iki gitondo, ndagira nkubwire ko hari ubutabazi. Nubwo ikiyoka cyateye urugo rwawe, nubwo Satani yateye abana bawe, nubwo Satani yateye imirimo ukora, ariko hari ubutabazi. Nshuti yanjye, hari ubutabazi. Yesu yaraje, ijambo ry'Imana avuga ngo icyatumye umwana w'Imana yerekanwa ngo ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Haleluya. Imana ije kumaraho uwo mwuzure, ije kumaraho imirimo ya Satani iri mu rugo rwawe, mu bana bawe, mu rushako rwawe, mu mikorere yawe. Uwo mwuzure wateye umuhamagaro wawe, uwo mwuzure wateye akazi kawe ukora, ari agasanzwe ari n'ak'Imana. Imana igiye gutegeka umwuzure ukame. Imana ije gutegeka iyi mirimo ihagarare ya Satani. Imana ije kugutabara. Iyo umuntu ari mu mwuzure nta muntu wamugeraho, ariko kimwe cyo nzi neza ni uko ubutabazi bw'Imana bukuba hafi.
Imana igiye gutegeka ayo mazi yatewe n'icyo kiyoka, Uwiteka Imana agiye gutegeka amirwe izo ndwara, ubwo bwoba, ubwo bukene, icyo gisuzuguro, ayo magambo yateye ubuzima bwawe ameze nk'umwuzure, uwo mubabaro wateye ubuzima bwawe umeze nk'umwuzure. Hari ubutabazi inshuti yanjye, hari ubutabazi, hari ugutabarwa. Humura, Imana ntiyakuretse. Humura, Imana ntiyagusize. Humura, Imana irakuzi. Nubwo watewe n'ikiyoka, Imana iri mu ruhande rwawe. Nubwo watewe na Satani, Imana iri mu ruhande rwawe. Imana izakurwanirira. Imana izategeka umunsi umwe ibyo bintu bimeze nk'umwuzure bikame. Muri iki gitondo hari ubutabazi. Ntabwo nzi ibyateye ubuzima bwawe, ntabwo nzi ibyateye urugo rwawe, ntabwo nzi ibyateye urubyaro rwawe, ntabwo nzi umwuzure uri ku kazi kawe, ariko ayo mazi Imana igiye gutegeka ibyo bigeragezo Satani yaguteje, ayo marira Satani yaguteje, ako gahinda Satani yaguteje, hari ubutabazi. Ntutinye, twaramunesheje, twanesheje Satani. Uri muri twe yanesheje uri mu isi, uri muri twe yanesheje indwara, uri muri twe yanesheje urupfu, uri muri twe yanesheje icyaha. Ntutinye, hari ubutabazi inshuti yanjye. Umwuzure Imana igiye gutegeka ukame. Akira ubutabazi bwihuse ku buzima bwawe, akira guhozwa n'Imana, akira gutabarwa n'Imana. Iki gitondo ngufitiye inkuru nziza, ngo ibyo byose byaguteye bimeze nk'umwuzure bigiye gukama. Yesu aguha umugisha. Reka dusenge. Data, turagushimiye yuko umwuzure wateye ubuzima bwacu, ikiyoka cyaduteje, ugiye gukama, ugiye gutegeka byose bikame, ugiye gutegeka Mana, ugiye gutegeka byose birangire. Uwiteka, ndagushimira yuko witeguye kudutabara, kandi wamanutse buri muntu wese unyumva kugira ngo umutabare. Mana, urakoze ko dutabaye ku buzima bwacu bwite, ku miryango yacu, mu gihugu cy'aho dutuye, mu mugabane tubamo. Ubuzima bwacu Mwami bwari bwaratewe n'umwuzure wa Satani, umwuzure w'indwara, w'amadeni, w'igisuzuguro, wo gutabwa n'ibindi bibazo bitandukanye. Uwiteka urategetse, uyu mwuzure urakamye. Ndagushimiye rero cyane Mwami ko ubutabazi bwawe bwihuse ku buzima bwacu buje. Icyubahiro no gukomera n'ibyawe none n'iteka ryose. Amen.